Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom. Ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Himbazwa Adonayi, himbazwa Mukiza, himbazwa muri iki gitondo, himbazwa kubw'ubuntu, himbazwa izuba rirashe, himbazwa tukuvugirije impundu. Ahi kubwo kuramuka, impano y'ubuzima ni wowe uyiduhaye, turayakiriye, twakiriye kurama, twakiriye uyu munsi. Haleluya, nibyo wowe ushyizemo byose, turabigushimiye. Izina ryawe ni ryiza, habwa icyubahiro we mwami wacu. Uri inshuti nziza, uri umubyeyi, uri umufasha, ufite uburinzi kuri twe, uturindiye ubugingo, uturindiye imibiri, uturindiye umwuka. Wakoze kuturindana n'ibyacu n'abacu aho turi, buri wese n'igihugu aherereyemo. Muri iyi gahunda yo gusenga mu gitondo, turazindutse ngo dusenge, turazindutse ngo tukuragize ibyacu byose, tugushimire kubw'utwemereye uyu munsi, kandi tukubwire ngo wakoze, tukubwire n'iki turi ku mutima cy'uyu munsi, kandi twakire n'ubuntu watuzaniye. Urakoze Mana yacu. Yesu, ndagushyira hejuru, uri mwiza. Mukiza mwiza, ndagushyira hejuru. Umukiza, himbazwa, himbazwa Mucunguzi, himbazwa Mwami wanjye, himbazwa. Haleluya, haleluya. Emmanuel, Imana turi kumwe, uri kumwe natwe muri iki gitondo, muri uyu munsi tuzindukanye nawe. Haleluya. Shima, shima Mwuka wera, ndagushimira, ndagushyira hejuru, uri mwiza, ndagushyira hejuru, urakwiriye. Wowe mufasha, uyu munsi uri budufashe, uyu munsi uri bukorane natwe, uyu munsi uri bwumve gusenga. Ni kuwa gatanu w'amasengesho, buri wese mu cyumba cy'amasengesho ku birenge by'Umukiza, umuntu wese uko ari bwisengere muri iki gitondo, wumve gusenga kw'abera, wumve gusenga k'umuntu wese. Haleluya. Uduhire kurusha ubwa mbere, Mwuka wera w'Imana, kandi tumutabusa ngo twuzure ubuntu bwawe. Haleluya. Uyu munsi turawuguhaye, fate kontrole ya buri kintu cyose. Imbabazi zawe Mana zitubeho, zitwuzure, tuyuhagije amaraso ya Yesu, niyo ayuhagire mu mibiri yacu, buri cyaha cyose cyari kirimo kivemo, niyuhagire mu mitima yacu, mu bugingo bwacu, mu mwuka hacu, amazina yacu yuhagirwe mu maraso yawe Mana. Utwishimire Yesu, utwishimire. Izina ryawe niryubahwe, niwubahwe Yesu, niwubahwe Yesu, niwubahwe Yesu, niwubahwe Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Vugiriza Imana impundu iki gitondo, impundu ni zawe Mana. Ahi haleluya, impundu ni zawe Yesu. Ahi haleluya, impundu ni zawe Mwuka wera. Ahi haleluya. Tukiriho, turacyafite impamvu yo kuvuza impundu, tukavugiriza Imana impundu, tukavugiriza Kristo impundu, tukazivugiriza n'Umwuka wera w'Imana. Birakwiye. Zinduka usenge, byuka usenge, haguruka usenge, fungura umunwa usenge. Ni inyungu zawe. Okay, ijambo ry'uyu munsi ririmo kubara igice cya 13 aho tugiye gusengera. Icyifuzo cy'uyu munsi kiri muri iri jambo, igice cya 13 kuva ku murongo wa 18 turagera ku 20. Umva icyo Umwuka abwira amatorero, cyakubwira icyambwira. Mutate igihugu, mumenye uko kimeze, n'abantu bagituyemo mumenye yuko ari abanyamaboko cyangwa se ari abanyamaboko make, kandi yuko ari bake cyangwa ari benshi. Ni igihugu batuyemo, n'igihugu batuyemo yuko ari cyiza cyangwa ari kibi, n'imidugudu batuyemo yuko imeze uko imeze, yuko itagoteshejwe inkike z'amabuye cyangwa se izigoteshejwe, n'ubutaka bw'icyo gihugu uko bumeze, yuko bwera cyangwa se burumba, kandi yuko igihugu kirimo ibiti cyangwa bitarimo. Mushire ubwoba, muzane ku mbuto z'icyo gihugu. Icyo gihe cyari igihe inzabibu za mbere zihishiriza. Amen. Imana ishimwe. Ukwezi kwa gatatu ndakwibutsa ko n'ukwezi ko gutata. Haguruka ujye gutata, Mame Benezeri, haguruka ujye gutata.
hajya gutata rero umuntu ufiteho ikintu ho amakuru make, noneho ukajya gutata ukajya gushaka andi yimbitse kuri tere siri purasi, mu Bafaransa niko bavuga, aho ngaho nyine. Aha rero hari Abisiraheli bari barabwiwe n'Umwami Imana Kristo Uwiteka Elishadayi, yari yarababwiye ko abahaye Kanani, ko bagiye mu gihugu cy'isezerano. Urumva bari baravuganye iyera, bafite amakuru yizewe atari ivumbi, bavuganye n'Uwiteka Imana. Hanyuma ayo makuru rero bagomba kuyabyaza umusaruro. Ayo makuru bafite rero bagomba kuyagenderaho. Iyo bayita mapu y'urugendo. Iyo ni mapu, bari bafite mapu y'aho bajya, noneho bagiye kubireba siri purasi bakajyayo. Nibwo bagiye gutata kugira ngo bamenye uko bazakinjiramo. Ukwezi ko gutata tujye gushaka amakuru. Hari amakuru tuba dufite yo mu ijuru, noneho tukajya aho twabibwiriwe kujya gutata, kujya gushaka amakuru yimbitse. Ibyo bitumarira iki twebwe? Mu gihe cy'Abisiraheli bamenye uko bazarwana, kuko barwanishaga amacumu, ibintu bifatika, byari intambara yo mu isi bifatika. Ariko twebwe intambara yacu cyangwa ibyo ducamo ntago ari ibingibi biboneka, si iby'inyama n'amaraso niko Bibiliya ivuga, ahubwo ni mu mwuka. Haleluya, vuga ngo haleluya. None baragenda kugira ngo bidufashe iki kujya gutata? Tumenye uko dusenga, tumenye uko tuzahaca, tumenye uko tuzahatambuka. Ni amakuru yo ku butaka. Ufite ayo mu mwuka, ukeneye ayo ku butaka. Haguruka ujye gutata rero. Hari icyo Imana yakubwiye, haguruka ujye gutata. Urugero, Imana yakubwiye ngo izakubakira inzu, haguruka ujye gutata, umenye ibiciro by'amazu aho bigeze, umenye ibihe aho bigeze, umenye niba bari kubakisha amabati aho usaka ikibanza, umenye niba bari kubakisha amategura, niba bari kubakisha iki. Ejo utazazana ibara ry'umutuku kandi bageze ku ry'umuhondo. Biswa nihitiraga. Reka dukomeze. Arababwira ngo mugende, ni nko kubabwira ngo mugende mujye kuzana amakuru. Dufite Kanani, twarayibwiwe, ariko mugende, nimujyeyo, mujye kuneka ibyo bintu, muzana amakuru. Iyo Kanani imeze ite? Byifashe bite? Ubutaka bwaho bumeze gute? Abantu baho bite? Tujya bazarwana gute? Bazahinjira bite? Ngo umenye ko ikoro, ngo murebe ko inkike zahari amabuye, korotire yahari amabuye, mumenye aho tuzapfumurira. Icyamba nawe ukaba uri gutata. Dushobora gutata dukoresheje amasengesho, umwuka wera akakuzanira amakuru. Umusore uri kukurambagiza ukajya gutata mu rusengero, ahasengera niba akijijwe koko, ibyo ufite n'ibyo Imana yakubwiye ko izakubakira urugo. Ariko si uri kujya gutata hehe? Uri gutata gute? Muhaguruke, duhaguruke. Haleluya, haleluya. Umenye ibyo ngibyo Imana yakubwiye. Ujye kubishakaho amakuru. Imana yakubwiye ibi n'ibi, haguruka. Ndatatwa n'abantu Imana yabwiye ngo nzabajyana mu bindi bihugu, umuntu akagumaho. Ibindi bihugu kugira ngo byinjiremo birasaba pasiporo, resepasi. Nuhagurutse ngo ujye kuyishaka. Kandi gutata bijyana no kwizera, gushirika ubwoba. Ubwoba ni ikinyuranyo cyo kwizera. Kugira ngo ujye gutata nuko uba wizeye bya bindi Imana yakubwiye. Iyo utabyizeye umunyabwoba agumaho. Ikindi bisaba ubwenge. Reka muri iki gitondo twisengere kwizera, twisengere n'ubwenge, maze duhaguruka tujye gutata. Kwizera ni ikintu gikomeye. Ntiwaba intasi utizeye, ntiwaba intasi utagira ubwenge. Imana ntishaka ibipfapfa, Imana ntishaka ibipfayongo. Irashaka abantu b'abanyabwenge bumva ibyivuze, bakabyizera, bakabihagararamo, bakabyapurika. Hari n'igihe uwapurika iby'Imana yavuze ukabishyira mu bikorwa kugira ngo ibyasezeranijwe bidusohozweho. Imana iduhana umugisha. Nabivugaho byinshi iri jambo kuva twarihabwa ngeri ryagiye rinyuzura. Umwami atugirire neza. Isengere. Uri umunyabwoba, uravuze ati sinasubira muri iyi business, reka. Haguruka ujye gutata. Uravuze ngo ibi ngibi. Oya, uko kugutata kuduhesha kwinjira muri Kanani, kuduhesha ibyasezeranijwe mu isi bifatika. Haleluya. Mana turagushimiye. Himbazwa Papa. Turabyemeye kujya gutata. Hari ibyo wavuganye natwe.
hari amakuru menshi dufite y'urugendo. Hari urugendo rw'ubuzima, hari urugendo rw'agakiza, ariko turahagurutse. Hari amasezerano waduhaye, hari ibyo wayavuzeho. Twemeye guhaguruka kujya gutata. Yesu, tuyisengera kwizera, tubabarire aho tutizeye, tubabarire mwami. Haleluya, tutahagaze ngo twizere, ahubwo tugahagarara, ntituze kugusobanuza icyo tutumvishe ngo tugusobanuze, ibyatubeye ngo tugaruke imbere yawe, utubere umujyana w'umwuka wera ariho ngo adufashe. Turakwemereye uyu munsi. Haleluya, kwizera kwacu kuzamuke, kwizera kwacu kongere gukore, kwizera kwacu kongere guhagarare. Duha ubwenge mwami. Ijambo ryaravuga ngo ubuze ubwenge busaba Imana. Turagusaba ubwenge, twuzuza ubwenge bwo kumenya uko dutata, aho dutata, aho turi bujye, aho turi buce. Aba wabahaye ubwenge baragenda ndetse ngo bazana n'imbuto zo muri icyo gihugu bazizanira Mose. Nubwo hari harimo batizeye, abo barimbukiye mu butayu. Biragatsindwa kutakwizera Mana kandi twarakumvishije, biragatsindwa kutakwizera Mana kandi twarakubonye. Hari ibyo wakoze byahamya ko uri Imana. Haleluya, nabo warora bambukije imyanja, hari bagombaga kukwizera. Hari ibihamya byinshi byatumaga bizera. Utubabarira uburangare bwo mu mana, utubabarira ubujiji, kudaha agaciro ibyo watubwiye, utugirira imbabazi, kwitwara uko twiboneye kandi twaravuganye nawe, kwiheba kandi dufite icyo uvugana natwe. Oh haleluya, utaradutaye. Imbabazi zawe zitubeho uyu munsi mwami. Aho tugende twizeye, iyo dukora tubikore twizeye. Abiyemeje kujya gutata bajye gutata bizeye, mu izina rya Yesu. Kandi uduhe ubwenge, turinde kugenda nk'abaswa, turinde kugenda nk'abapfapfa nk'ibigoryi, ahubwo ubwenge bwawe mwami bube ku maso yacu, nitureba turebere mu bwenge, bube ku matwi yacu, nitwumva twumvire mu bwenge, bube ku rurimi rwacu, nituvuga tuvugire mu bwenge, bube ku biganza byacu, nidukora dukorere mu bwenge, bube ku birenge byacu, nitugenda tugendere mu bwenge, mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze mwami, Uwiteka ni wowe Mana, Uwiteka ni wowe ubeshaho, Uwiteka ni wowe ukiza. Turagushimye ko ari igihe cyo gutata tukinjira mu masezerano. Uturinde kugira ubwoba nk'abandi 10, ahubwo duhagarare nka Kalebu na Yoshua uyu munsi, mu gusenga kwacu, mu kugenda kwacu, mu gutata kwacu, mu mikorere yacu ya buri munsi. Twakiriye uyu mugisha, womatane n'amazina yacu, womatane n'ibyacu n'abacu, wumve gusenga kwa buri wese. Amen, amen, amen. Shalom.